Chuti namwe vanwe spero na kuri studio mutware nongiye kwasuza ngiye gusengera nkabo bikorwa filimone turi kuganira muri uyu mwanya kabagira ngo mwese mbahe ikaze neza na kuri studio umutware kandi mbifuriza kugira amahoro y'Imana kuri mwebwire mucyaza kuri iyi nshuro ya mbere ndagira ngo rwose mbasuhuze kandi mbifuriza kugira uyu mwaka mushya muhire 2021 uzababere umwaka w'amatano w'uki umwaka w'uburumbuke bw'imbuto zibarimo imbere muri mwebwe kandi uzatubera umwaka wihinduka ndetse n'amahoro asesuye nshutireho bavandimwe muri uyu munsi muri iki kiganiro ndi kujyana namwe murabona ko ntago ndi muri studio ndi mu rugo kaba rero ndi kugira ngo babwire nti uyu mwaka uzatubera umwaka mwiza tuzawutangire neza tuzawutangirane hamwe tugire ibikorwa bikaze ibikorwa byiza ibikorwa bihesha igihugu bihesha abanyarwanda agaciro ndetse binatujyana imbere hari imirimo myinshi iri imbere tugomba gukora muze dufatanye rubyiruko muze dufatanye mwebwe padukuriye muze dufatanye tuvane igihugu cyacu mwicurana burindi cyangwa mwicura burindi akirimo tugarure ubumuntu mu gihugu tugarure ubuyobozi bwiza mu gihugu tugarure kurengera ikiremwa muntu mu gihugu tugarure urukundo mu gihugu icyo ni ikintu nifuza kubasaba mwebwe rubyiruko mwebwe rungano namwe mudukuriye muzi twese tubikorere hamwe. So nkuko rero mumbona turaza gusubira mu masaha ari imbere mu kiganiro turi kubategurira cyambere cyo muri uku kwezi cyangwa se muri uyu mwaka mu masaha ari imbere kuri studio umutware. Nongere mbashimire mukomeze kandi mukomere cyane aho muri hose ni jyewe usengera nkabo bikorwa Freeman aho masaha ari imbere.